Rero nibyo nakubwiraga, njyewe narakurebye mu bakobwa bose nsanga ni byiza. Uzi ukuntu mukunda buriya chérie? Reba ukuntu usa, ariko reba ukuntu usa, aha nawe ujya wireba bebe. Ese chérie, wowe ubundi igihe wambwiriye ngo urankunda, ubana n'uriya mbwa, njye uriya mugabo rero. Uriya mugore isi cyangwa ujya uva ku gicucu. Ni gute wambwira ufite undi mugore? Ntabwo bibaho, banza umwirukane. Chérie, wowe ndaje nzashaka umwanduranya, sinzawubura, ndabizi ahantu tuzawushakira, si ubizi se? Si unyizera se? Ndakwizera. None se ubu ngubu njye uriya mugore iyo mubonye agahinda, sinzi uburyo mba meze nyine. Icyo nakubwiye ko ngiye kugikemura. Ugiye gikemure birangire. Icyo cyo ndagikemura nako. None se ubu ubona tuzabana turi abagore babiri n'umugabo umwe? Nzamwirukana. Nzase nzayi. Erega uriya ntago abyara, uriya ntago abyara, ubyibuke, niyo Nzarero mpamvu. yivanemo. Uriya Kanegereze nyine. Bivuga ngo witegereze, witegereze, uvuga ngo byabaye, si unkunda wowe? Ndagukunda cyane. Ukunda, ugukunda rero. Nzabibona, tuza niba. Gusa ntabwo ubyo ubibona. Ntabwo mbibona, uriya mugore ataramva mu maso. Mba namutaye nkaza kukwireba, gusa urumva nkunda. Wenda uba uri kurenza aho nabibwirwa n'iki? Ariko warenzaho gute n'amasaha tumaranye aho hafi? Ntabwo ngiye kurenzaho chérie, urabizi kandi ndagukunda. Uriya mugore bimugiraho ikibazo, kuko ejo cyangwa ejo bundi azandarira mu rugo, kuko ntabwo uzi imyaka tubanye, ariko chérie ni myinshi byatari, ngomba kumwirukana. Mwirukane nyine. Ubu vuga ngo ahubwo ejo cyangwa ejo bundi azandarira hano, urumva agomba kugenda, kandi wowe n'umugore w'ikibazo, sibyo? Kumwirukana nta kibazo cyawe nanjye, sibyo? Ashaka ishyamba ushaka. Nyine nsire mu nzira. Ngomba kugushyira mu magozi nawe tukibanira, nkajya mpora ndeba buno bwiza bwawe mu gitondo, buri nijoro. Erega Mana, urabizi genda gukunda kuva kera, si ubizi? Urukundo mukunda nta n'umuntu n'umwe ushobora kugira Sinabona. Ndaje ndaguhamagara nawe, sawa? None se Imana ikundeba? Kandi ibintu gukora ni ubufu. Hasi ni ubufu gute Imana? Mbese nawe rero uri umugabo ufite umugore, ukaba uri kwiteretesha utwana tw'ubufu na turiya. Ariko uriya mwana ni ubufu, ariko ubonye ukuntu asa, Ari hasi. Aho uriye se mani n'iriya ncakarafu yanjye ngo ni umugore? Uba ufite umugore byemere, menya yuko wabirenze. Uriya mwana ari hasi n'imizi y'amashu. Ibaze ngo mwana, ariko reka nkubwire, ari nkaho wakihanganira kubana n'umugore imyaka 5 nta mwana? Unyumvire. Uyavugisha Unyumvire. ukuri. Nose reka nkubaze, urarenganya umugore wawe. Umugore niwe yiha umwana. Nose uragira ngo niba udakora icyamuzanye, uragira ngo abe akure Jyewe? umwana? Eh, Turarana buri joro, tubikora buri joro, gute udatwite? Ntibishoboka. Urajya umbwira mani. Nose wowe reka ukaza nkubwire. umbwira mani. Ugomba kubana nawe, kuko ewana Imana itanga ishaka kabisa. Umva bro, ibyo ngibyo mani byari ibya kera, byo kuvuga ngo umuntu ngo tuzabana akaramata ngo abyaye atabyaye. Nose reka nkubaze. Jyewe reka mba nkubwire ji, no kurahira sinarahiye ati tuzabana akaramata abyaye cyangwa atabyaye, tuzabana akaramata abyaye n'atabyara kwa Nose nyina. wumve. Uko niko Wumve. tubayeho mani. Njye ndi kukugira inama n'uyu. Nose reka nkubaze, ubundi uragira ngo bigende ko numva urenganya umugore wawe? Ngomba kwirukana umudamu wanjye utabyara nkashaka. Ubonye uriya mukobwa ariko ukuntu asa? Nose reka nkubaze, umbwira ngo uriya mukobwa ukuntu asa, uriya nihabara wana. Nose reka nkubaze. Ntukiri umuchérie. Nk'ubu ngubu kubeshyera umugore wawe ngo ntabyara, nk'ubu usanze ari we utabyara wabigenza? Ariko wajya ugabanya ibintu nk'ibyo bro, azi ko ufite imyumvire nk'iy'aba bandi ba kera mani, turi 2022 bro. Kubyumva bro. Genda Ahubwo byara. ufite imyumvire itari myiza wa kintu. Umva, ndagaswa ingingi ibi nawe, ngenda kubwiye ngo ndabyara mani, njye narisuzumye ji. Umva nkubwire. Sinzi impamvu Inama nkugiriye niyo ngiyo, rekana n'amahabara. Ibintu ukiri umudamu wanjye, nk'uko nawe najya nsa kukuvuga wose, ntabwo uzigera ujya uko. Uyu si umudamu wawe, nimwasezeranye, nta mwana mufitanye, uhera he umwita Uriya se umudamu we wawe? dufitanye uwuhe mwana? Ariko mwarasezeranye. Bose ni Mufitanye amahabara. amasezerano, ntabwo ari amahabara kuko Divorce zaratanzwe, wibuke. Umve wana, wowe umenye yuko wamanitse ikiganza mu ibendera, ibyo Uzabaze. bindi ni ibiki? Ariko wanakimanura bro. Bitewe Ariko wabanjije kuki, man, kujya mu uzana mategeko. ubujiji mu mutwe, man? Ntabwo Ngaho ari nawe ubujiji. nushaka ugashaka umudamu utabyara, ubwo none uzamugumane bya biti bya sogokuruza banyu Okay, babashyize. sawa nyine, uwugiriwe inama ntayumve, ewa. Ndi uw'imyaka, Ubwo ngubwo bro. yumvirije ngaho, akira kabisa tu. Shaho, ahubwo niba ari izo nama. Mwiriwe, madamu. Mwiriwe, mugabo mwiza. Ni byiza neza, amakuru se? Amakuru ni meza. Akazi se kagenze ute? Akazi ni iminaniro, ariko kagenze neza tu. None se wumva mbanza mubaze nti nari nagutegereje rero ngo umubwire cya kibazo cyo kujya gushaka akana tuzirerera kigeze. Reka reka, jye nabikubwiye kuva kera ko ntashobora kujya kuzana umwana wo hanze ko turamurera. Kubera iki se? Oya, njye nakubwiye ko tuzirerera umwana wanjye nibyariye, ntabyo kuvuga ngo ngiye gushaka umwana hanze. Tugomba kuzabyara umwana wacu, kuko njyewe ndabizi ko ibintu bizagenda neza. None se ubwo rero twagiye kwa muganga baratubwira ati ntabwo tugomba kubyara, uri kunyumva neza? None se ubwo usibye n'umubyara hanze ukamuzana tukamurera? Njye ndabizi neza ko ndi muzima nawe. Umva rero mubwire wa mugabo we, tugire vuba dusubire kwa muganga. Bitabaye ibyo ndagenda hinkiremo undi, wasanga ikibazo ari kuri njyewe cyangwa ari kuri wowe. Njye ntabwo nshobora kujya kwa muganga, kuko nakubwiye kenshi ko njye niyizi ko ndi muzima, kandi urabizi. Uri muzima? Njye ndiyizera. N'uburaya bwawe? Ndiyizera nyine, waba indaya gute utari muzima? Uri muzima? Njye ndi muzima, sibyo? Eh, sawa, ubwo tubigenje ute? Ahubwo twicare dutegereze nyine mwanyakira, mva mvuye ku kazi byaninaniwe. Wawigeze se uhaha? Ese ni urugo habuzemo ibintu byo kurya? Noneho nabyo bigiye Wahashye? kuba ikibazo. Wahashye? Intandaro rero, naje umbwira ngo kubyara, none tugiye no gutonganira ibiryo. Hano habuzemo ibiryo. None ubwo biri he? Reba iminwa ukuntu yumye. Nayo ni uko ubutangaburiye. None ureba igihe naziye, ntananiwe, waje uganiriza untera amagambo, nawe wangaburiye nkiriye. Mugaburire ibyo wahashye, wazajya usanga se za ndaya zawe. Numvishije ngo arangwa hari agakobwa ngo musigaye ngo muhitinze, ngo muri mu rukundo. Ako madasi nk'ukuntu ubu si Urankunda, ukaba unkunda se nkabwirirwa. Reba imisego ukuntu yabaye, na abandi urabagurira amadivi biki, nanjye habe n'agatelefone ka kangahe ka 15 mfite. Uzi abagore? Reba, reba. Uzi abagore? Abandi bagurira amadive. Wa mugabo, ubona nagukunda, wagerageje uburyo ki twashaka akana koko tuzabaho hano nk'abantu batabyara, byo bizatumarira iki? Njye nakubwiye ko tuzabye tuzashaka umwana twibyariye, kandi niba wumva ko ushobora kubyara, rega ikibazo ni wowe, kuko njye narizi ndi muzima. Ikibazo ni wowe. Ni Niba njyewe. wumva udashoboye kubyara rwose, njye maze no kurambirwa, naraguhaze, nta kuntu nabana n'umugore utabyara. Umva mubwire rero wa mugabo we, noneho aho bigeze umaze kungera nsigaye nkubona mwumva iseseme irazamutse, mwumva agiye kuroba. Nsigaye mvuga. None Maze kubyimba, nta kana nta kintu, mutangiye kumbyimba. Ni wowe bitera. Reka ahubwo twumvikane, nyuma y'ukwezi mbona nta kiragenda, urumva? Ukwezi se ngewe nzategereza? Reka mbanze mubwire, bibaye byiza ngiye umva icyo mubwiye. Nta byo kurya muri uru rugo, nakugira ikintu kuramuka uzinga umurizo ugenda. Ako se wabuze? Ubu uri kujya hehe? Wabuze ibyo kurya, madamu? None Utabyara. reba ukuntu nsigaye ngana, ubugufwa bwanjye bwaranamye. Ubu ufite utugufa, ubu ufite Reba, banza undebe. Nuko angana, ahubwo se nagushatse ungana gutya? Nangana gute wa mugabo? Waratoshye, wabaye neza kubera none menya aricyo cyaguteye ubu agahingo nk'ubu. Umva nkubwire rero, icyaba cyiza uremera ibintu ni bibiri: uremera ko dushaka umwana, nawe dushaka. Nta mwana tugomba gushaka, tugomba kumubyara. Ahubwo nawe umuhaye condition imwe gusa. Iyi? Ukwezi kumwe uba utatwise, uzinga utwawe umvira hano. Njyese ndi Imana? Mbwira neza. Uri Imana. Ndi Imana? Gerageza uko ushoboye utwite, nanzagerageza uko nshoboye Umva ngutwite. nkubwire wa mugabo, ubu tugiye kugabana buri kamwe dukomeze. Ariko se wazanye iki? Tugabana, wowe wazanye iki? None nazanye iki? Ubu twavanze umutungo. Aka kapu kamwe waje unabwo ufashe mu ntoki birimo imyenda ibiri, none ngo tugabane inzu yose? Tugabane. Uzabaze. Yaka izo swingi Nta nubwo uzikura. nshaka kukumva, ndinaniwe, nimwazi kandi bintera amagambo Ushaka yawe. iki? Ukwezi Ushaka kumwe. iki? Ukwezi kumwe, sibyo? Ubwo ugiye guhena nabwiriwe Ngomba mbona kwicara, ngomba naburara. kwicara. Genda asubira mu ndaya zawe. Izihe ndaya? Kuko ubu guhera ubu ngubu ni umunota turi kuvugana, ngiye kuzinga Ariko ibyanjye indaya ntabwo nigendere. zigama. Ugiye byaba aribyo byiza, ugiye. Sawa, tugabane rero. Tugabane iki? Wazanye iki? Bite byawe ariko? Tugabane iki? Wazanye? Tugabane. Ndi ugabane nawe? Zana ibyo wazanye tubone ibyo, noneho tugabane imyenda Ibyo ibiri nazanye. wazanye, niyo turi bugabane. Ibyo nazanye. Iki? Oya, ntabwo ibi byaba ari byo kabisa. Gusa ibi ngibi nazabyara. Umva. Reka reka. Ubu ibintu ni bibiri: nimba utemeye ko dushaka umwana, duhane divorce. Biraruta. Umenye izawe, nanjye menye Ibyo nanjye ndabyemera, kuko ibi ntabwo ntabyemera. Reka reka reka, ibintu byo kumara imyaka 5 nta mwana. Brenda, kuje se? Ni byiza. Nta mugabo nyine aranyirukanye. Vuba iki se kandi? Ntiwamenya ngo ni uko ngo natabyara. Mureke mureke, ntaribi azicuza, kuko nta wundi mugore mwiza nkawe yabona, ntabwo bibaho. Nasa rumeze gusa nyine, ntaribi karibi. None ubu ntabwo ngenda kwinjira mu nzu. Kubera iki se? Injira mu nzu. Aha ntabwo ninjira mu nzu. Madamu, wihutese. Urabizi, na telefone nazo, mana yanjye, ziba zinesitamo ibintu bidaha mwese. Madamu, wihute. Meze neza. Ariko aka kazi kaba kakwishe imbaraga nawe ziba zagiye. So ubibona se? None se aya masaha kageze gutya utararya ngo uruhuke? Nanjye kuryama ntabwo nayikomeje. Ubonye ibyo gute se kandi ntakinze? Araryoshye, ntabwo waryoherwa niba ndaguhumuriye. Ushaka akabyara, ahubwo nabaye keza nubwo nasi komisiyo y'ubuyobozi. Ushatse kunyura? Ntabwo nabicyura kandi. Nanjye meze neza, akazi nyine kaba kagenze neza, nta kindi se. Kijyanye n'iki? Nabuze ibibazo se dufitanye. Se kuguma kandi Ndakurikiye. Urangije kandi mwese twongera ninjira. Nkurikije iki? Cya kibazo cyo gutwita. Ikigo waratwise? Oya, ndakubaza igihe tumaranye. Ahubwo nanjye kandi byitwa muganga n'umugabo. Ahubwo nawe icyo ngicyo nkakikubaza, ni gute? Ubwo ikibazo kiri kuri byose cyangwa kiri kuri wowe? Ikibazo kiri kuri wowe. Mwese ubundi uzi yuko buriya n'umugore wa mbere impamvu namwirukanye, urumva? Ubanza unyumve neza ariko. Ndakumva nyine. Ibyo ubu ngubu byashirwe. Ndakumva. Impamvu umugore wa mbere namwirukanye nuko atabyara. Wowe nakuzanye kugira ngo ndebe ko wambyarira akana, nta bindi, nta n'ubundi rukundo buriya nagushakagaho, nta n'ibintu byatanje. Buriya sinanagukundaga nuko nakubwiraga kuriya, ariko njye nakuzanye kugira ngo mbyarire. Noneho ujya kunzana waravuze ati uyu nguyu azabyara, ndabizi neza. Aravuga ati kuko uwa mbere yanze kubyara, ndakeka uwa kabiri atakanga kubyara, abantu bose ntabwo baba batabyara. Ndavuga ati reka ndebe uyu nguyu muzane ikirenge. Ubwo nyine turavukana ku buryo wabona twese tutabyara? Nanjye ni ikibazo nibaza. Urugo rumwe duhuriramo tutabyara, ibyo se byabaye he? Ahubwo nanjye ni ikibazo, kuki udatwite? Ikibazo kiri kuri wowe. Nta munsi tutararana, nta joro tutararana, kuki udatwite? Ikibazo kiri kuri wowe. Ni Kiri kuri gute njyewe. Ni gute umugabo umwe ashaka abagore babiri batabyara, abizi neza yuko iwe abyara? Nanjye icyo ni ikibazo, ni gute ngiye mbizi neza ko mbyara, abadamu nzanye uwa mbere? Ubizi neza se wahamagaye muganga? Umunsi ubundi ejo bundi ntabwo twavuye kwa muganga? Ahubwo uriya muganga nawe sinzi ibyiwe ubundi, kuki atazana ibisubizo ngo umenye neza ikibazo cyawe, ubundi nawe umvire aha ngaha? Niko njyewe meze, nshaka umugore ubyara, sinshaka utabyara, ntabwo napfa nta mwana. Ikibazo kiri kuri wowe. Gute se mukuru? Ninsanga kiri kuri wowe. Usanga kiti kuri njyewe, ndabyemera. Njyewe impamvu ndi kukuburanya ko ikibazo kiri kuri wowe ni ukubera ko umugore wa mbere ntiyabyara, nanjye wa kabiri waraje wavuga ati se niwe ntazabyara. None se ubwo wowe ubyemera gute ko uri muzima, hari inda wigeze ukuramo mbere y'uko njye nawe tubana? Niba nanda ndakuramo se, ni gute duhuriyeho turi babiri utarabyara? Nanjye ni ikibazo. Utarashaka umugore ubyara, basi se tuzagende, uzagende utere inda ahandi turebe kubyara. Kandi nanone Gusa byaruta aho kugira ngo dukomeze tubane nta mwana nta kubyara, nzi neza ko ndi muzima, najya hanze nkatera inda. Ya, natera inda. Ngaho uzabigerageza. Nzabigerageza. Ahubwo muhaye ubundi umudamu wa mbere nari namuhaye ukwezi, yaba atatwise nawe rero. Umva nyine. Iyo umbwira ngo nsohoke muri iyi nzu, uzi urukundo ngukunda, hari n'undi muntu mwigeze mukora urukundo ngukunda? Gusa umugore wa mbere ubwo yankundaga. Ko mutagumanye? Nuko atabyaraga. None njyewe usanze ndi iki? Erega nawe sinkukunda, ntiwagiraga gusa umbyarire. Sawa, ntari ibi, niba utankunda ndabibona. Ntabwo ugiye mukunda, sinakunda umugore utabyara. Reka reka, narabakarabya abagore None njye mugiye batabyara. ngukunda. Kubona urukundo se rurahatirizwa? Ese ubundi iyo utekereza usanga ikibazo kiri kuri Ikibazo njyewe? Kiri kuri wowe, ntabwo ari byo kabisa. Reka reka reka, na muganga ibisubizo byatinze kuza kabisa, ngo mpite muzingisha wohereze hanze, niko ngiye mbayeho. Kandi Ndabagore. ushobora kunyirukana ukazicuza, uzicuza. Ngiye nicuza ku mugore utabyara. Nuticuza kuri njye, uzicuza ku mugore wa kabiri. Umugore wa kabiri yaba ari uwa gatatu, wose uri uwa mbere, ujye ubimenya neza. Umenye yuko nibasanga ikibazo ari wowe, nta muntu n'umwe uzongera kukwiteza uretse kugenda ubarya gusa. Njye ndi muzima. Uri muzima? Ndi muzima. Kandi Madamu. utegereze ibisubizo. Ahubwo se muganga we ko yatinze guhamagara kwe, ko namuhamagara arambwira ngo ari mu kazi, araje aranyihamagarira, ariko sinzi impamvu. Barahamagara uri kurambirwa icyo uzi yuko uri muzima. Ashaka kwirukana, dushaka Gusohoka kwirukana. muri iyi nzu biroroshye. Ubundi se yahamagaye cyangwa twongere tumwihamagarire? Wagenda ndongera mwihamagarire, ndabona ari gutinda. Ibi ntabwo nabyihanganira. Reka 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 reka, narakurambiwe. Ndabona ampamagaye. Mufate phone. Nyine mufata. Aramu ya salamu neza. Igiki? Sawa, batubwiye noneho ngo njyewe ahubwo umugabo warasaze, uzabaze igenda byaro. Subira, umva, subiramo ibyo bintu byanyu. Kutamuvugishije. Reka reka, birasenya. Mana Uzabaze yanjye. niba wanamuguririye. Itone mbanze Nshobora nkukugurira se? Ngenda ndamuzi. Uramuzi. Aho kubize, umva, urakotojwe amagambo yose wivugishaga. Ubude umugabo bakatarabona. Madamu. Ndekura. Madamu, reka mubwire, reka Umva, mubwire. mwiyame. Biriya Mwiyame. bintu ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Urabizi urukundo nagukunda. Wiki, ntabwo ndi kubyumva. Nuse utari kumva ni Ntabwo iki? ndi Biriya kubyumva. bintu buriya sina muganga. Umugira inama, wafata mikoro ukagenda ugashyira hariya. Oya, tunavugana tunacyo, ntabwo ijwi ari muganga nturyumva. Itonde manze nkubwire, ndekura utongera kunkozaho intoki zawe. Mudu, urabizi naragushatse. Ndacyari muto we. Ariko nagushatse nkukunda. Manze nkubwize ukuri, no kubana n'umugabo utabyara. Nuse ndikubwira ko nabyara. Nuko Genda no byara. kundeba banza bibujijwe, reba hariya. Madamu. Umva, kumvugisha no, ahubwo kamite nanigendera. None se Usigarane inzu None se yawe. waba ujyayo? Niba yakunshinza ngo simbyara. He, Ariko kabone. ibyo Hagarara, guma hamwe kakubone. Nyine mpamvu Iva, iva. Mata, nawe uragiye kuko n'uburyo nagukundaga, Mata, kuko nawe uragiye n'uburyo nakwizeraga, asika ingagenda nzashaka n'abandi. Urasabye bwe bite? Uje hano se gutera? Ibibazo by'imibonano. Ndabona usigaye wishimye. Umugore wanjye nkunda hari ibyangombwa. Ka gakobwa se shahu, noneho byagenze? Ka gakobwa kugira ngo koko kaje. Kambereye shitani, kambere shitani, n'ubu ngubu ndacyicuza impamvu natandukanye. Ntibishoboka. Shabetse. Nzaba numva. Nawe byaba. Chéri. Dukomere. Twashije hano mu rugo rwacu kumara iki? Nawe inshuti yanjye koko, nawe nizera basi kuki wakoze ubukwe niyo mpamvu. Ntabwo ibyo ngibyo wabindenganyiriza kure. Mbese nyuma umugore we ntiwashatse undi? Mwana mje nakubwiye ko twe Impamvu nagutumiye ni uko madamu wanjye ntabwo yashakaga yuko tugutumira muri ubwo bukwe. Ahubwo se abana wagiye ushaka warababonyera? Akabisi kuki gutyo nawe nitaga inshuti aka kanya niko utangiye kumbwira. Ariko si ubundi bwibwe ukuntu nagukundaga, amagambo yose wambwiraga uryayira ndetse ngo yagushukaga. Warancukaga ni satani. Ntazi wa mugore wazanye yarabyaye ma ngo ni jyewe nabyara bose warabyaye. Buriya ntabwo ari umugore, bwari satani yankureze. Ibyo rero ntabwo ari twe kuza kubivugira, ahubwo mbona wasohotse mu gipangu cyacu sekirite. Urakoze gusa.